Umva inkuru nziza y'urukundo ishobora kuba ibabaje kuri njyewe, gusa ari icyigisho kuri wowe. Hariho umwana w'umukobwa witaga Alice. Yari afite imyaka 17, inasaga 18. Alice yari mu myaka myiza y'ibishuko, ya myaka umusore amushakamo, umugore amushakamo, umusaza amushakamo, buri wese amukeneye mo kugira ngo amwiyegereze. Alice rero yaje gukundwa n'abahungu babiri batandukanye. Abo bahungu bari ingenzi kuri we kubera yuko ikintu buri kimwe cyose yabasabaga barakimuhaga cyangwa bakagikemura nk'umukobwa. Niba basaga amafaranga ya make-up, imisatsi, afite urugendo runaka, ibyo byose barabikemuraga nk'abantu nyine bakundana. Alice yaje gukora ikosa rikomeye cyane, ari ryo hano abakobwa mukunda kwisangamo. Yakunze abahungu babiri, abura amahitamo kubera ko bose bamukemuraga buri kimwe cyose yabaga akeneye. Yabuze amahitamo. Baje kumusaba ko yabasura gusa, ariko buri wese yamusabye ku giti cye, akavuga ati: "Ndifuza ko nsura." Alice yaje kubemerera bitewe n'umwanya yabonaga, yabemereye kubasura umunsi umwe. Umva inkuru, unakore subscribe kuri YouTube channel yacu Urwego Kabiri. Alice yaje kubasura rero bose igihe kimwe yagipanze uti: umwe yamusuye mu gitondo, kuva mu gitondo kugera igicamunsi, undi amusura kuva mu gicamunsi kugera nimugoroba. Ubwo ni ukuva mu gitondo kugera wenda saa 5, undi kuva saa 7 cyangwa se kuva saa 7 kugera saa 10, bitewe n'ukuntu yari yabipanze. Amaze kubasura rero, haje kubaho imibonano mpuzabitsina ku mpande zombi idakingiye. Uwa mbere baryamanye nta bwirinzi, nta gakingirizo cyangwa se ubundi bwirinzi runaka bwatuma umuntu atasama inda itateguwe cyangwa se ngo abe yakandura indwara zo mu mibonano, zandurira mu mibonano mpuzabitsina. Niko byaje kugenda nyine kuri we. Gusa yaje kugira amahirwe, ntiyandura indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina gusa, ariko yaje kuba yatwita mu buryo butunguranye. Umva iyi nkuru nawe uri buze gusanga iteye agahinda. Ngiye kunyereye agahinda, ariko njyewe ndashaka yuko basi kuri wowe iza kukubera icyigisho. Umva inkuru, unakore subscribe kuri YouTube channel yacu Urwego Kabiri. Yaje kuryamana nabo, bamutera inda bombi. Reka mvuge ngo ni bombi kuko we ntabwo azi ngo ninde wamuteye inda muri abo bombi. Gusa icy'ingenzi ni uko bose baryamanye. Alice kugeza ubu ngubu ntabwo aramenya ngo ninde wanteye inda muri bano bantu babiri, dore ko ari n'ubwa mbere yarakoze imibonano mpuzabitsina. Reka tubifate gutyo ngo yarakoze imibonano mpuzabitsina idakingiye cyangwa se idafite ubwirinzi. Aka kanya we ari wowe Alice, wabikuraho iki? Alice rero yaje kubura icyo akora, aricara aceceka, aba ikiragi, yaguye muri koma. Kugeza n'ubu ngubu Alice ntabwo arafata umwanzuro. Yagize ubwoba bwo kubwira umuhungu umwe ati: "Ni wowe wanteye inda." Yaje kugira n'ubwoba bwo kubwira undi muhungu ngo: "Ni wowe wanteye inda," kubera ko ntabwo azi neza uwamuteye inda for sure. Ese basi ni kubyumva, ari uwa mbere, ari uwa kabiri, bose baryamaniye umunsi umwe. Icyo gihe cy'inda yakimenye hashize amezi 2. Bari bagikundana, ariko ntabwo azi ngo ninde nyakuri wanteye inda. Ese ari we Alice, wabigenza ute? Ese arayegeka kuri umwe? Ese nayishyira kuri umwe, undi akamenya ko yabyaye igihe runaka, akavuga ati: "Twararyamanye urabyara ntiwambwira, kandi ndahamya ko umwana ari uwanjye." Ese Alice, ari we Alice, wabigenza gute? Make sure ko subscribe kuri YouTube channel yacu ni Rwego Kabiri. Umva inkuru, unakore subscribe. Nzambaye inkuru zitandukanye z'urukundo. Nshaka yuko muri comment uvuga nti: "Yaba njyewe Alice, nari kuza kwigora kurya gutya." Nzabashyira igice cya kabiri kuko nacyo kirahari. Mbanje kubaha agace gatonya kugira ngo numvemo muri ukaryoherwe, mbone gushyira igice cya kabiri. Ese ari we Alice, wakora iki? Kugeza ubu nabo Alice ntabwo arafata umwanzuro, nanjye sindamenya umwanzuro Alice azafata. Siga muri comment ngo: "Shyira igice cya kabiri." Siga muri comment ngo: "Ngende Alice, nakora iki?" Niba wifuza ko dukomezanya, kora like.